Scratch Mountain Warrior. Ni nyuma ya Tay Cruise akubwira ngo si mu biganza byacu. Twikomereza My Love from Another Star episode 19. Akaririmbo kabagereho nyine ngo nisi mu biganza byacu nyine, iyi kuba nyine umuntu yaba ari ku isi akora icyo ashaka. Tay Cruise, akaririmbo kabagereho, 19, My Love from Another Star Warrior. No words can hurt us. Umugabo ati nta magambo yatubabaza. No fire can burn us. Nta n'umuriro rwose wadutwika wabona. No walls can hold us. Ati nta n'inkuta zadufata zatwitambika. No one controls us. Kuko rwose nta muntu n'umwe udukontorora. We're strong. Ati turakomeye. We're fast. Ati turanihuse kubarusha. Our time has Ati rwose bwa nyuma na nyuma igihe cyacu kirashize, kiraje. gone. Don't go. Ati rwose fata, ihangane, ntugire aho ujya. Karirimbo konyine, Tay Cruise. 'Cause we've waited all of our Ko twategereje ubuzima bwacu bwose. Now we see it here in our None turabibonera mu kuzamuka kwacu. Baby, no more waiting to Ati cyuki ntakongera gutegereza iri joro. The world in our hands. Rwose isi twayifashe mu biganza byacu. Tay Cruise, karirimbo kabagereho abantu mwese muri Kigali, muri mu ntara nyine zitandukanye. Scratch Mountain. Baby, no more waiting to Ati rwose icyuki ntakongera gutegereza iri joro, our hands. dufite isi mu biganza byacu. Bamwita Tay Cruise mubi cyane, ngo niwe Tom Close yakuye izina rye, Tay Cruise. These hands can build us Ati rwose ibiganza byacu byakubaka mubona. that we've dreamed of. Rwose bikubaka ibirenze ku byo byose twarotaga. Love will take us. Karirimbo kabagereho. No one can break us. Ati rwose urukundo rwatujyana ahantu aho nta muntu n'umwe uzadusenya ngo aduhungabanye. Our time has Ati rwose igihe cyacu cyashize, kiraje. passed. Just hold on. Ati rwose ihangane aho ngaho uri, Anyway, ntugire aho ugenda tuguhe niwe. Ni akaririmbo kabagereho, Tay Cruise. 'cause we've waited all of our Ko twategereje ubuzima bwacu bwose. Now we see it here in our None biragaragarira mu kuzamuka kwacu. Ni akaririmbo. more wait Ati icyo kihumura, ntakongera gutegereza ijoro nyine, byakunze byakemutse. Our hands. Twafashe isi mu biganza, kabaye. Tay Cruise, karirimbo konyine. Twikomereza My Love from Another Star. Rwose twasize uwo tuzi nka Tony Songo y'iwacu, amenya ko arubwo umusore yavuze ngo nasigara ku isi nta kibazo kizavuka, yamenye ko umusore azabura cyangwa akanapfa. Kano bakise ngo ni My Love from Another Star 19 Warrior. Nyuma y'iyi episode hari izindi ebyiri, filime ikaba irarangiye. Karirimbo kabagereho, Scratch Mountain. Mujya kuri YouTube zanyu mwandikamo Warrior wariwe nyine, mukamenya Abanyamerika baririmba ibiki n'Abanyamerika kazi. Nuko karirimbo karacyajya mbere. Tay Cruise, Munyamerika, mwamuzumva mutazi ngo baririmba ibiki, ndabizi rega. Ati rwose iri joro nakongera gutegereza icyo ki, isi tuyifite mu biganza byacu. World in our hands, ni akaririmbo bakise ngo isi mu biganza byacu, World in our hands, Tay Cruise. Ati rwose icyuki ntabwo gukomeza gutegereza iri joro. Ati rwose isi twayifashe mu biganza nyine. Nyine gufata isi mu biganza nta n'uwabishobora nyine, ni ukuvuga uba uri ku isi, ibyo ukora bicamo, ukora ibyo ushaka binemera. Katurakinjiye My Love from Another Star episode 19 Warrior. Nyuma ya Tay Cruise Champion, katurakinjiye 19. Tangirira hakuno, hari inyubako ihari gusa. Inyubako tugiye mu myaka ya kera. Uhari rwose bamwise ngo ni nyakubahwa Hojuni, ntago tumuzi. Mugabo uri aho Hojuni. 교산 허균 선생의 명 Rwose kwamamara kwawe kwageze no mu misozi, nyakubahwa Hojuni. Uwo bita Hojuni ngo yaramamaye mpaka mu misozi, mountains, ijambo ngo ririya hasi. 저도 Mountains ni imisozi. 습니다만 Rwose kwamamara kwawe byageze rwose no mu misozi. Uwuvuga tumuzi nka Domini Jo ahantu kera rwose bamwitaga nyakubahwa Hojuni. Niba yaramamaye mu biki? 어찌 이곳까지 저를 찾 Ni mpamvu ki waje imihanda yose uje kundeba? 소설을 한 편 Mugabo ati njye rwose maze igihe nkora ku kanyamakuru novel. 홍길동이라는 자인 Ariko rwose umuntu mfite, rwose mfite wabiciye uwo mfite ubica bigacika, wumve rwose ukuntu bamwita. 최근 Nyine ijambo nyine protagoniste, ndaje ndibasobanurire, ni nkanjye ndaje mbibabwire. 소설을 한 편 Maze igihe nkora ku kanyamakuru novel. 주인공이 홍길동이라는 Ariko rwose umuntu mfite rwose mvuga abantu bose bagakangarana, 자인 bamwita Hongo Kiritunga. Murebe hasi umugabo uteraho nyine Hongo Jiridongo ngo Kiritunga, uwo mugabo yabayeho. Rwose mu gatabo mfite niwe muntu ugezweho. Ijambo nyine protagonist ni umuntu nyine, niba nk'umumotari ageze abamotari 50, akavuga ati: "Abamotari 50 ndabasanze hano, ariko ngewe rwose ngomba guhita, ntabwo bazambana bose imbere, nzabajya imbere." Nyine iyi nyine ni nk'abarore mu gasongo bita protagonist. 무술에 능하고 그 Ati: "Rwose uwo bitaho ngo Jiridongo mu gatabo rwose mbagaragaza ko azi gukoresha za magie, Taoist magic ni za magie." 도술로서 Ndetse rwose akoresha magie ngo akunde afashe nyine abanyantege nkeya, abatishoboye, underprivileged. 온 백성들을 구하는 Ni inkuru yandika kuri Hongo Kiritunga, iyo filime murayizi, mwaranayirebye. 그런 인물입니다. Ngo akoresha amazi nyine ngo agafasha abatishoboye n'abanyantege nkeya. 그래서요. Hanyuma se komeza umbwire. So, Hojuni. 선생께서 Narumvise ngo 도술을 부린 ntawe ngo ukoresha magie, burya yaje kumuneka. 아무래도 소설 속의 인물은 Uwo ngo Kiritunga nkoresha mu gatabo kanjye 실제 인물 ni inkuru mpimbano, fiction, ni ibintu by'impimbano bihimbye. 그 도술을 부린 Nagize ngo nanjye ubwanjye nirebere 그 기이한 rwose umuntu wakora nka magie, nanjye ndeba wese anyongerera inganzo, inspiration, mugabo. 어렵사리 수습 Niyo mpamvu rero nafashe ibi byago byose ngafata inzira nkaza kubareba hano. Yahise abura baganira, yahise abura, mugabo arasama nka mama, mugabo arasama, njya nemerwa rwose ngo mama. 왜 이러십니까? Uri kunkanga nyakubahwa. 이런 걸 말씀. Gutya asa muturuka inyuma ngo kanze nka gutya, mugabo arumirwa, nyagasani goti, mugabo arumirwa. 과연 Ati: "Rwose birarenze." 과연 널 Kwayo abantu rwose twarebanye filime bita ngo ni Six Flying Dragons, rwose mwabonye nyine basabirizi bavuze ngo bajye gushaka abantu baje mu gace nyine, ngo ababonye murabizi nyine, ngo bambaye imyenda nyine irabagirana ihenze, ibintu birenze rwose, babyita kwayo. Wumve wumve. 과연 Kwayo. 과연 놀랍습니다. Ni ukuri kwayo, hasi imidaro arinze. 진지 Ahubwo se 그만 줘봐. waretse nkareba ko ntari kurota? Amukoraho karabaye, undi arataka. 제가 이 둔갑법이니 축지법 Nakoraga ubushakashatsi kuba umuntu yahinduka akaba ikindi kintu, 전공 no kuba yava ahantu akajya ahandi hantu, uyu mugabo arabikora, no kuba nyine wazamura ibintu utabikoze, babyita levitation. 방금 보여주신 Rwose biriya ukoze by'umurabyo ahangaha n'umurabyo hariya ukoze, biriya ni ibiki uvanga ugera ahantu hose hi? 속하는지 Ubura nk'umurabyo hirya hakuno, ni ibiki ukoze none? 도술을 쓰는 Uyu ati: "Njye ntabwo nkoresha magie, magic." Mugabo bamwita Hojun, aha ni kera rwose mu myaka 400 akigera muri Josani. 아니 이게 도술이 아니면 Rwose ntabwo wenda ngo si uko wenda ngo atari magie. 그 특별한 존재임에 틀 Ubwo rero rwose ugomba kuba uri ikindi kiremwa kidasanzwe. 소설 속에 나오는 인물하고도 통하는 면이 Ati: "Rwose uwo ngo Jiridongo nandika, protagonist wanjye, mufite byinshi muhuriro nyine, mwandika akora magie, ariko nyine ni inkuru ahimbahimba." 있고 Yarabikora byanya. 있습니다. Ibyo ngibyo ntabwo ari ukuri. 선생의 소설 속 주인공은 Uwo nguwo rwose wita ngo ni protagonist wawe, ngo champion wawe, ngo Jiridongo wawe, 의협심이 강해 rwose yuzuye ubwenge bwo kumva ubutabera 자신이 가진 no gufasha abandi bose bakeneye ubufasha, kandi njyewe 저는 아니기 때문에 njyewe rwose ntabwo njye nafasha abatishoboye, ntabwo tumeze kimwe, tugiye tugereranya nawe ngo Kiritunga wawe. 이유를 여쭈어도 되겠습니까? None se nkubaze impamvu wenda adafasha? 기술을 숨기고 Uhisha ubumenyi bwawe, 좀 숨어 사느니 ukanahisha rwose, ukanisha umeze nk'aho utabaho, 나서 kandi waba ukoresha ngo ufashe abakene, unabaha icyizere. 하면서 도움을 줘본 적도 있지만 Umugabo ati: "Rwose nigeze ngire ibintu bimwe byagiye biba, nkajya mfasha abanyantege nkeya, ariko bikansaba kwigaragaza." 그게 저는 자신과 Abantu basigaraga bamfata nk'inyamaswa, monster ni ikinyamaswa gusa, monster inyamaswa. 그런 어리석은 짓은 이제 Niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro 로 했습니다. ko ntazongera gusubiramo iryo kosa ryo gufasha abanyantege nkeya, ry'ubugoryi, ry'ubusazi, ngo nongere kurikora. Wowe ujya unarumva. 만약에 None se 선생이 전심으로 waba ugiye gufasha nk'umuntu rwose ukunda n'umutima wawe wose, aha ni kera, 사람을 위해서라고 하여 ntabwo uzagaragaza uwo uri we ngo ufashe uwo muntu ukunda, baramwita umugore. 시옵니까? Ntabwo uzigaragaza ufashe umugore ukunda 그래도 kubwo mwako? 저에겐 전심으로 사랑하는 Njye rwose nta muntu nkunda n'umutima wanjye wose. Aha hari kera, turabona Tony Songoye, uyu bamwitaga Hojuni. 지금은 그렇다 하여도 Wenda ibyo uvuze wasanga ari ukuri, 넓은 세 ariko iyo ubayeho imyaka miremire kuri iyi si, 수없는 사람들을 만 uhura n'abantu utamenya umubare wabo. 한 사람 한 사람쯤 Wasanga uwo mugore azaba ari mu bantu bose muzahura, akazaza ari umwe. 그런 일은 없을 겁니다. Ibyo ngibyo ntabwo bigiye kuzabaho. 그리고 하나 Ikindi kintu kimwe, 저는 언제까지나 ntabwo naguma ngaha by'iteka n'iteka nk'utazahava ku isi, agomba kuzitahira igihe nikigera. 어디 있던 곳으로 돌아가게 될 것입니다. Rwose nzitahira nsubire aho naturutse, bivuze ngo 긴 세월 너 nirengagije imyaka yose nzamara ngaha cyangwa abantu bose tuzahura. Nda. Shaka arawufunze kuva na kera. 그 누구에게 이 마음을 다 던질 Ntabwo nzareka ibintu byose ngo ni ukubera umuntu umwe twahuye, ntabwo 지 않습니다. ndi umusazi ikigoryi bigeze aho ngaho. Yivugiye amagambo kera, impamvu bayatwiritse ibyo birabaye. Kano bakise ngo ni My Love from Another Star episode 19. Byose nyine byabaye, byose byabaye umusore rero ni nk'Abanyarwanda nyine bino minsi ya none iyi imwe batangabuhamya bwa Scratch Mountain, niwe mwana ndi kurera 19, asigaye atera n'intambwe ku mbuga mbamubona aha ku ruhande. Turebe, hari usoma nyine impapuro zanditse, twumve. 나는 어쩌면 이를 놓치 Mba nshaka mbabwire ijambo ku rindi, bintu bincika gute, ariko bincika guti ndabishya. 19, twumva usoma aravuga ngo 일본에 돌아갈 기회를 놓치게 된다면 usoma ibyanditse tumuzi nka John Song, ariko ibyanditswe na Dominic aravuga ati rwose amahirwe yo kuba nataha ahangaha ninyitesha sintahe, ni John Song usoma. 나는 어쩌면 Wenda wasanga nzaburira ku isi, nkabura, nkaburirwa irengero. 것이다. Ngo yazanapfa. 머지않아 Ahubwo byange bikunde bizarangira mpfuye. Kano kari kubisoma koko. 그래도 괜찮. Bizaba ari sawa nutagenda. Yarakabishye. Oya, nta kibazo nintagenda. Yarakabishye. Kamusubirishijemo nka kangahe? 괜찮아? Koko ni ukuri nutagenda nta kibazo bizateza? Umusore yaramubishye. Umukobwa ari kujya byumva, ari gusoma hano n'amarira menshi cyane. 19, bakundanye urudashoboka, karumiwe. John Songoye wariyoro kararize disi. Umusore nubwo agiye kuguma ahangaha ameze nk'ugiye kukitangira. Kano kari mu rugo kwa Domini Joe. Hano hari Mr Jang bahuriye na John Songo, agira vurungu y'umutuku. Vurungu ni akamodoka ke akita vurungu, ni kano yaramutwaye baganire. Twumve ikiganiro. Imodoka ye yita vurungu. Ati nyakubahwa do, azi ngo yitwa Dominic. 입니다. Ntago ariko nitwa njyewe, ntago ndi do. 아버지 아닌 거 아시지 않습니까? Urabizi neza ko ntari papa we. 그랬어요. Dominic Joe yarambwiye. 진짜 아버님 같으시. Yaravuze ngo imbere ye umeze nka papa we. Fada nyine ni papa. 이번에 도민준 씨 아플 때 그러셨. N'ubushize arwara niwe waje kumbwira, twarabibonye. 뛰면 돌아가야 된다고. Warambwiye ngo ugomba kongera kwigendera mu mezi 3 nyine. Amezi 3 nashira Dominic azagenda, n'uyu nguyu azongera yigendere. 왜 그러셨어요? Kuki wambwiye ko nawe uzagenda nyuma y'amezi 3? Eh. Ubundi Dominic Joe we 어디로 돌아가요? agiye gusubirayo, turagana ugusubira. 알고 오신 거 아닙니까? Hasi aho kutabeshye ntabyo uzi mukobwa. 이전 아직 현실로 와닿질 않거든요. Njye rwose ubwanjye ntabwo ndabyemera, gafite agahinda karize. 도민준 씨가 Dominic Joe 여기서 사라졌다가 rwose ajya agira ukuntu akaburira mu myotsi, akongera akagaruka. 여기 나타나기도 하고 Arabura akongera akagaruka. 그런 거 다 봤는데도 Byose narabibonye kobwa. 다른 별 사람이라니 Ariko rwose ngo umuntu ngo ku wundi mubumbe ngo indi nyenyeri. 아직도 믿어지질 않거든요. Rwose njye ntabwo ndabyemera, sindabasha kubyakira. 그런데 심지어 None ikibi kurushaho twumva ari ikihe? 자기 별로 돌아가야 한다니. Ngo agiye gusubira ngo ku mubumbe w'iwabo ave ku isi. 사실입니다. Umusaza ati rwose ibyo ngibyo byose uvuga byose ni ukuri. Janga amarira yakarenze. Dominic Joe yarambwiye ngo 나한테 그랬어요. Dominic Joe yarambwiye 돌아가지 않겠다고. ngo ntabwo agiye kuzasubira iwabo. 돌아가지 않아도 괜찮. Yaravuze ngo nadasubira iwabo ngo nta kibazo bizatiza. Yarakabishye. 그런데 제가 Ariko noneho 도민준 씨 일기장을 봐 nisanze ndi gusoma agatabo ke ka journal ka jenda. 거기에 그렇게 적혀 있지 Byari byanditse ngo twumve, mwanabyumvise ariko 않으면 ngo nadasubira iwabo 죽는다고. Azapfa rwose cugundagu. 벌써부터 예전하고는 많이 달라지셨습니다. Ubu tubona rwose yamaze guhinduka cyane, yarahindutse Dominic Joe. 추운 거 더운 거 전혀 못 느끼. Ntabwo yajyaga akunda cyangwa ngo yumve ashyushye cyane. 요즘은 자꾸 Iminsi ishize 추위를 느끼시고 akomeza yumva rwose afite akantu k'ubukonje k'imbeho. 또 Imbaraga zigenda zimushyiramo zimujabuka, mwarabibonye. 잊어버리고 나고 Nyirabiriti ni ubushobozi. 정말 안 가게 되면 Kuko si ubwo kuko aramutse atagiye iwabo 죽는 거예요. koko azapfa, koko nadataha azapfa, ni ikibazo. 19. 그럼 그 사람은 None yaravuze ngo 죽을지도 모르면 ngo agiye kwemera tugumane hano, azi neza ko azanapfa. Mukobwa ntabwo abyumva. 죽겠다고 한 거예요? Ngo tugiye kugumana, yabivuze azi ko azanapfa, koko tukagumana akazi ko azanapfa, ni ikibazo. 어떻게? Kuko kubera icyotoke ni gute? 그만큼 Mugabo ati 현성이 씨를 많이 aragukunda cyane, aragukunda urusaza, agukunda byo gupfa. Mukobwa ntabyo azi. 천성희 씨가 선생님 좋아하기 Si rwose mbere yo kutangira no kumukunda wowe 많이 좋아하셨어. we yaragukundaga cyane rwose yarashize iyi ntabyo kamenya. 아는 거 Yaragukunze birenze n'uko ubizi, byagatabara kenshi mwarabibonye. 하셨고 Yagukunze birenze n'uko ubizi. 씨 Ahubwo yanze kuba rwose yakubabariza amarangamutima, kubabariza ibyiyumviro, feelings. 되지 않으려고 Ntako atagize 노력. kugira ngo ntibizarangire basi bigenze gutyo nyine nta muti w'ibizaba. 저도 여러 차례 말려봤지만 Rwose nashatse kumubuza inshuro nyinshi 어쩜 ariko ntacyo byamaraga, ntabwo yanyumviraga. Umukobwa yaritse 까지 내놓고 aragira mugumane niyo byamusaba gutanga ubuzima bwe. Kabugira igice akagumana n'umukobwa yamukunze urwo gupfa. Yihe bibaho. Hano hari ukomanga, kumbe ni Dominic. Niba akomanga hehe? Aho akomanga hari tapi y'umutuku, ntabwo tuhazi. 19 naho kaje banze gufungura. Icyo si ikibazo gikomeye. Fire ya mbere ni mu nzu, umuryango ukinze. Ndebere filime niba ari hehe hano. Kumva aho yaje, menya hariyo uwo tuzi nka 사람 오라고 해. uwo tuzi rwose nka hajya bamwita hehe icyungo, yumiwe. 뭐야? Ni ibiki se? 사람 오라고 해놓고 Wansabye ngo nze, yanze kumufungurira, aramuzi. Hi, Yewe yewe, yamenetse. 고민준 씨. Domini Johayi yanze kumufungurira, aciye mu muryango, aramuzi. 역시 Koko yego. 문 열어주지도 않았는데 Urinjiye nagufunguriye umuryango. 대단해. Birarenze, incredible, ni nka gitifu. 근데 우리 도민준 씨는 Ago Domini Jo, 제가 뭐야? ubundi mbwira mwana, uri igiki? Mbwira, yamenetse. 마법사인가? Uri umurozi wizana. 하려고 오라고 한 거. Niyo mpamvu wifuje ko nzanga tuganire, umbwire ubugoryi. 신 능력은 어디? Ubundi mbwira, icyo utakora nicyo ugarukira hehe? 12년이 지나 Isura yawe 얼굴도 mu myaka 12 ntabwo irahinduka. Tabara kara kasongoye. 편하게 빨리 움직일 수도 있고 Rwose wagenda ku muvuduko wa hatari, 손도 대지 않고 ugaca mu miryango 할 수도 있고 utanayikozeho. Yasinze uyu do afite agahinda. 15년을 줄기차게 사랑해왔는데 Umutima wa John Songoye kuwutsindira byananiye, ngerageje imyaka 15, afite agahinda. 지 못한 Ariko wowe warawutsindiye. 천성의 마음도 얻을 수 있고 Watsinda umutima wa John Songoye wanjabutse mu myaka 15. Ikibazo cy'umutwe. 다 가졌잖아, 도민준 씨. Ufite byose sha Domini Jo. 당신이 부러워. Mba ngufitiye jalousie, ifuhe n'ishyari. Dufite byose, nanjye 당신이 부러워. nanjye ngufitiye ishyari. Niba ari iry'icyo yarumirwa. 내가 부러워? Njyewe mfitiye ishyari, kirumirwa, kiramuturika. 난 Njyewe 내 혈육이 njyewe umuvandimwe wanjye Jay Cyungu kiba cyarize kino. 내가 사랑하는 여자를 죽이려고 했고 Yashatse kwica umugore nkunda John Songoye 내 큰형을 ndetse 죽였어. yanishe undi muvandimwe wanjye. Niwe wishe hani Cyungu Jay Cyungu, twarabibonye. 그날 Uwo munsi rwose, uwo munsi yiciyeho mwene mama wari imfura iwabo. 죽던 날 Rwose umunsi mukuru wanjye yapfiriyeho. 이거 Hey Cyungu, 큰형 방에 좀 갖다 줘. bino bishyire hani Cyungu. Yamuhaye akaji karimo uburozi. Niba wamushyiriye uburozi mu kaji, rwose uwo munsi mwene mama yapfiriyeho, ti njyewe kiri kurira, yanasinze. 내 손으로 큰형이 Ti njyewe n'ibi biganza byanjye ubona, niwe bishyiriye uburozi mwene nyina. 그걸 갖다 줬어 내가. Rwose ni njye wamushyiriye uburozi bamurogeye mu kaji. 당신 잘못이 아니야. Ikosa ntabwo ryari iryawe, ntabyo yari azi. 세상 사람들에게 이 모든 게 다 밝혀지게 된다면 Abo mu isi nibamara kumenya ibintu byose uko bimeze, bakamenya ukuri, papa 어머니 na mama rwose 얼마나 괴로워하시 bazisanga mu gahinda n'uburibwe bukomeye. Pain ni uburibwe, pain. 집안은 또 어떻게 될까? Kuko ubwo muryango wanjye bizawugendekera bite? 마음은 알겠지만 Uko bayumva ndabizi, 덮을 순 없어. ariko ibi ntabwo wabihishira bya mwene nyoko Jay Cyungu muri make. 재경은 Jay Cyungu, 이유경 씨에 대해 악감정 품었을 거고 ubu tuvugana basanga nawe bari kugupangira imigambi mibisha. 그렇다면 Bivuze ngo 천성이를 다시 건 wasanga yongera no kujya guhemukira Tony Songoye bwa kabiri. 그래서 당신을 불렀어. Niyo mpamvu rero nanjye naguhamagaje hano twumve ikiganiro. 해야 할까? Ahubwo mbwira, nkora iki? 내가 이런 걸 물어야 할 사람 Noneho kuba ngo ari we muntu wenyine naza kugisha inama mutwawe umushikazi, nabyo biranyica, ariko se nta kundi. 대답해줘. Nsubiza nyine, mbwira nkora iki? 내가 어떻게 해야 할지. Mbwira nyine rwose nkora iki, wotoke ni gute mbigenze ntimbyitwaremo nti hano ku ruhande menye niba yaratashye, niba ari mu rugo uyu nguyu Dominijo. Hano ni mu rugo aho atuye, hahoze umushyitsi. 오늘은 너무 피곤해서 그냥 가. Rwose uyu munsi ndarushye cyane, Dominijo. 우리 내일 봐. Nzakubona ejo. Bakundana urwo gupfa. 내일 봐. Ati nahejo. 천성이. John Songoyi sigaje nk'ukwezi kumwe kw'ino si yacu, kitahira iwabo. Iwabo ntabwo tuhazi. Kandi noneho kumva afite n'impeta aracyayibunga, poropoza umuntu byamuteye isoni. Nyine baze mu kwezi kumwe ugaporopoza umuntu. Hano ku ruhande 정말 빈틈없이 Tony Song nyine amenye ko umusore bakundana atari umuntu, ko naguma kuri iyi si nataburirwa irengero azapfa. 이 씨가 선생님을 Yagukunze mbere yuko unamukunda we yagukunze mbere yuko umukunda. Umusore yakunze umukobwa mbere. 씨가 아는 것 Yagukunze 친구 이상 birenze nuko rwose we wakimagine wabitekereza, yagukunze birenze uko wabitekereza. Janga yamubwiye. 너의 모든 순간 Karirimbo kari inyuma muri background. 그게 나였으면 좋겠어도 N'abantu mu rukundo buriya nyine rugira ibyarwo. 가슴 Ngo twari kuzagumana, twari kuzarambana, ngo ariko ntibyashoboka, hoya dufitanye isano. Hano ku ruhande hari abakora siporo harimo na Jay Cyungu ry'abana. 중개사를 Niwe uzazungura SNC ubwuki. 여자들 옆에 많이 오 Abakobwa benshi baza hano kumutereta. 인간성도 완전 좋대. Narumvise ngo aranarenze, reka reka tungwa ngo gatanu konse niba gatanu k'iki. Jay Cyungu nyine ngo yingo ngo azenguruka gatanu. Abakobwa muri gym ka telefone namuhamagaye. 이재경입니다. Uyu ni Jay Cyungu uvuga ati ntabara. Aya majwi avuga ntabara tuyazi rwose kuwitaga hano Icyungu, mubwira ati ntabara ndengera. Yagize n'ubwoba ntawe unyumva agira urwikekwe shawe Jay Cyungu. 누구야 너? Wowe urindera nyine yumvise amajwi y'umuntu yishe bayamwumvise, hari ikaramu yafataga amajwi. Turinde yaje ku ruhande agira urwikekwe yishe benshi. 너 도민준이야? Uyu yaba ari Dominijo? Oya ni njyewe, niba ari inde? 당신이 죽인 이한경 동생 Ati nirihe Icyungu. 이휘경. Umuvandimwe rwose uwo mugabo wishe bitaga Rihani Icyungu. Rihani Icyungu yari mukuru w'uyu nguyu na mukuru wa Hey Icyungu, ariko nyine yishwe n'uyu nguyu. Ati ndi Hey Icyungu, umuvandimwe w'umugabo wishe. Uwo yishe yari umuvandimwe mukuru we. Yarumirwa akora gucumi n'amazi. Hey Icyungu akunda kubigira burage cyane. 뭘 가지고 있는 Mu 거야? biganza byawe harimo icyumvisha amajwi yakira. Dufite iki mu biganza? 형이 다 설명해 줄게. Ndagusobanurira byose muvandi, ndagusobanurira. 어디야? Ahubwo se wambwiye uri hehe? Ya tapi y'umutuku hari undi wegezeho Jay Cyungu yambaye iri ni ibandi. Twarebanye Last Impress ari Amperiri. Hano twabonye ukuntu bwa mbere bahaca, haje n'umugabo uca mu miryango kandi ishaka rukaramutinya. Uyu yaje gufungura yamenetse. Mwene nyina nikishe. 좀 들어가도 될까? Hano se ari karibu nakinjira. Yamenetse niba Dominijo yagiye simbizi akanabyo kazi. Kinjira akiyemera bakagira mu mabanga yako yakira bagacukumbuyeho. Imiryango barayikwata dore hanze nta muntu uhari. Gusa uko bimeze bisa naho umuntu kubareba undi yamenetse. 술도 안 마셨네. Ntago nari nzi ko ujya usinda sha. 내 동생이 Muvandimwe wanjye sinzi ko uri umusinzi. 가졌어? Niwe waziguhaye. 양민준? Ntago ari inzoga amazi niwe wabiguhaye yangamije. Ujye ryamubaza bamuhaye ni ya majwi amaze kumwumvisha. Ati yangamije niwe waguhaye ayo majwi wa mugore we batandukanye. 어디서 그런 게 나온 거지? Ibyo bintu wabikuye hehe? Nareba guzwa 맞네. ntabyo nta gatekerezo nari mfite. 7년간 그렇게 벌을 줬는데도 Namuhannye imyaka 7 muhana. 감쪽같이 속였어. None rwose kuko yabashije kumbeshya biramuhira. Kwimyoza 내가 좋은 마음을 못 먹는 거야. rwose niyo mpamvu ntaba umwana mwiza uyu yasinze. 그래서 바로 처리하지 않으면 Rwose iyo ndahise nica ibyo abo ngomba kwica. 1인을 Bisigaza imisozi idafunze. Ijambo nyine ruzeri so ugafata nyine wenda nk'igishuko ugahambiramo imyenda ugapfundika nk'umutwe umwe babwita nyine ruzeri kiba nyine kidafunze neza. Ati iyo ndahise nica abagomba gupfa bisigara bidafunze byose bimukora biramugaruka. Burya yari yo mpamvu. 큰형도 Niyo mpamvu 한유라 wishe hano Icyungu na Hanyura. 몇 명이라도 Ubundi abandi wishe ni bangahe mbwira? Yaramusaka kuna byose bigira burage. Yanga manager ari hano haje Semiya kumutungisha inkeri n'akaraputupu. 주무셨어요? Burya uri hano ari iwabo. 이거라도 좀 드세요. Rwose akira urye kuri utu ngutu ni inkeri n'uturonji. 세미 씨. Semiya semisha ataragenda. 네. Yego. 휘경 도련님이랑 We na Hecyungu buriya ntabwo muri inshuti. Ikibazo byabo byaranze. 왜 그러시는데요? Yego se kubera icyo umbajije ahubwo. 내가 괜한 얘기를 Ndahangayitse niba ari mu bibazo 도련님 kubera ibintu ngiye rwose ko hari ikintu navuze ko hari ikintu navuze. Mpangayitse ko Hecyungu yaba ari mu bibazo ko hari ibintu navuze. 그게 무슨 말씀이세요? Ubwo se uvuze ngo iki? 휘경이가 왜요? Nawe se Hecyungu vipi? Kaje aha nako kamukunda urusaza byaranze. 19 uyu nguyu ari aha. 형은 나한테 아무 유감이 없어. Rwose nta rwango ngufitiye, hard feelings ni urwango. 잘 들으면 Pfa kuba uri kwitwara nk'umwana mwiza nta rwango ntari. Wowe. 아무 짓도 안 해. We ntacyo nzagukoraho. Ibaze Hey Cyungu yahejeje, Jay Cyungu yahejeje parito, akora mu rwanga maze imwe avana y'akabunda kamwe kagira uburozi. Feremera uyu yaramurebye, mwene nyina n'umwicanyi. 그래서 들려준 건 뭐예요? Biriya wanyumvishaga byari biki ubundi? Birihe? Ni amajwi ari mu ikaramu. 몰라. Simbizi. Mm. Uruzingo urwana kido. 네가 만약 여기서 형 말을 안 들으면 Nutumvira mukuru wawe, 넌 술 먹다가 마취총으로 자살한 rwose uzaba igikomangoma cyo muri SNC cyagize umwaku, 비운의 SNC 왕자가 되게. cyiyahuye kiri gusinda, impfu zose aba yazipanze. 명의로 구입했거든. Kandi iyi mbunda nayiguze mu izina ryawe, irasa uburozi. 뒤늦게 이 호텔에 널 만나러 왔다가 Rwose njye bazamfata nk'umuntu waje ahangaha mu masaha akuze, wamaze no gupfa kwiyahura. 급히 병원에 옮겨보게 Rwose nkaza ngahita nkujyana kwa muganga, nuko njye bazamvuga. 될 거고. Ariko nzakujyana kwa muganga nakererewe, ngiye kwica mwene nyina. Ayo majwi ari hehe? 녹음 파일. Izo recording ziri mu ikaramu. Na Yanga Miniju ari hehe? Yanga Miniju yari umugore batandukanye 19. 좋아. Sa. 그 정도 찾아보는 거. Numara gupfa ndishakira ayo majwi. 가 없어진 후에도 Numara gupfa ndayishakira, umaze kujya mu baginda. Mwene nyina, ibaze imbunda agiye kurasa, imbunda bayitwaye kare. Urebe bayitwaye niba ari ndasigaranye ubusa. Indukiye Dominido nawe yagiye aramutinya. 아, Hey. 내 동생이 지원군을 불렀네. Burya mwene mama yagwambwe kuze kumira ubutabazi, nawe arahaguruka. Hey, icyungo bamuze nk'inanga, ariko sinanga wa musore witange kuri polisi yabigira burage, niko asanzwe. 사수하면 Nuramuka witanze, 적어도 마지막은 감옥에서 맞게 되지 않아. basi rwose ntabwo bizarangira uri muri gereza, uzagera igihe uvemo. 우리 가족 앞에. Kandi rwose nuvamo ntabwo uzagaruka mu muryango wacu. Niwitanga baragufunga, uzagerwaho ufungurwe. Domini Jo. 그러지 않기로 했던 거 아닌가? Narenze ngo twavanye ko nta gukora ibi ngibi. 실수하고 있어 지금. Uri gukora ikosa ribyibushye. 말은 사람들 앞 Ayo magambo yabikesha uzayavugira imbere y'abantu benshi. Ahita agafata fere ya mbere yaba akajyanyeho, yarumirwa ko asigaye abatwara muri esanse nimba za esanse zahiye, arakazana imbere y'abashinjacyaha. Filime iraba bari bakarwaye, hari abandi baje n'ubukweto. Kumbi haje uwo tuzi nka Yusuku yanatatswe na ka Jay Cyungu. 당신을 살인죄, Ray Jay Cyungu, we rwose urafashwe 살인 kubera ubwicanyi no gupanga ubwicanyi no gufunga abantu barenganya by'amafuti, ibyaha bitatu. 실수들 하시는 것 같아서 Namwe muri gukora ikosa, ibaze. 불러주세요. Mpamagara umunyamategeko wanjye rwa rusaza. 아무런 증거도 Ibyo muvuga nta bimenyetso mubifitiye. 방엔 CCTV가 있었습니다. Aramubwira ati rwose icyumba muvuyemo mu kanya cyari kirimo za kamera CCTV zifata amashusho, ngo ni CCTV. Hari abavuye na Hey Cyungu, kamera zabafataga. 영 씨가 솔직 Hey Cyungu yari yesitayemo kamera haramuvuye. 방금 전 Kandi koko ibyo mwavuze byose byabaye recorded, byafashe amajwi n'amashusho. 되고요. Byose byafashwe. 좀 전에 있었던 일. Yewe, uravuga ibimaze kuba mu kanya? Hey. 동생을 겁주려던 Narende gukanga umuvandimwe wanjye, ni ikigoryi. 건 작은 신랑이었고 Nagiraga rwose mukange, ni intonganya zisanzwe hagati mu bavandimwe, ko ari n'intonganya. Kandi ikindi, 동생이가 아무런 위해도 가하지 않았어. nta kibi nigeze nkora ku muvandimwe wanjye. 근데 살인죄, Ariko ngo mwicanyi, 살인교사 ngo ngiye ngo ntegura mpanga ubwicanyi. Haje paka, haza paka, paka utajya uryama afite akagabo. 이어 사고 후에 이희경 씨 제보로 Dufite, tugendeye kuri raporo ya Heyicyungu, ubwo rwose habaye agakoryo k'itsinga kabaye umunsi rwose bajya gukina ka gafilime ka Tony Songo, haragiye gupfa abantu babiri. Atugendeye kuri raporo ya Heyicyungu, nyuma y'agakoryo ko ku itsinga, 이재경 씨 수행 비서를 찾아 twabonye sekereteri wawe bamuzanye tayari. 어휴 하마터면 놓칠 뻔했네. Yaragiye no kuducika, habuze gato. Paka haje na mwene nyina, yaje niwe umutanze gusa ngo aribaza umuryango we bizagenda bite nyuma y'ibi ngibi. Dore ngaba ari barasohotse, we basohotse hanze. 어떻게 된 겁니까? None se byagenze bite? Icyaha ngo bagiyemo ni ikihe? Baramuzi. 관련 있다는 건 무슨 얘기입니까? None se iyo bavuze ngo ufitanye isano n'urupfu rwa Hanyura, baba bavuze ngo iki? Rwose gira icyo basobanura, byamurenze. 기자들 불렀니? Burya wahamagaye n'abanyamakuru? Arabaza mwene nyina ati wamuruje n'abanyamakuru, reporters namureba. 잘했네. Wakoze akazi keza, bazaguye yari kumva. 방송국도 오는 거. Gusa n'abari gufotorwa rero, dufite abantu bakora mu bitangazamakuru, tubafite mu banyamakuru, nta badukorera barimo. 동영상 촬영도 되겠네. Hagiye kuzaboneka videwo nyinshi, twumve. 휘경아, Hey Cyungu. 난 처음부터 너한테 마취총 Ntabwo nari ngiye kukurasa, yibaza. 대신 Ahubwo 다른 장치를 해놨었지. nari nesitayemo akandi kantu mu mbunda. Niba ari agaki? 얘기를 거절 못하게 할 다른 장치. Akantu kari gutuma ni kukurasa, akantu kari muri ya mbunda kari gutuma ibyo ngusaba ngo dukorane utari kubasha kubyanga, niba kari agaki. 천송이가 가장 좋아하는 와인. Ibaze rwose ati ikintu cya kiri mu iriya mbunda ni Choni Songo's favorite wine, inzoga nyine Choni Songo yakunda kunywa. Mwitonde. 샤또 페트리스. Bayita rwose Chateau Petris. 93년산. 93. Buriya rwose abantu baragowe n'indi rero ukuntu nyine ijambo nyine Chateau Petris rigera rivuga rwose, ariko urebe ijambo rindi avuga 93 wagira avuze ikintu urebe. 샤또 페트리스. Chateau Petris ni inzoga wumva muri 93 mu kinyakoreya, urebe no ku munwa do. 93년산. Ibaze 93, uravuga ibicu yarumirwa. 천송이가 자주 가는 Hano rwose baravuga ngo aravuga ati njye nakoze natanze ka reservation 와인 레스토랑에 예약을 해두고 ku nzoga rwose, inzoga yavuye mu karesitora ko kwa Ndayisaba Tony Songoyi akunda rwose akunda kunywa nyine inzoga bita ngo ni Chateau Petris 93. Umugabo yayiguriye Tony Songoyi kandi akunda kurogera abantu mu nzoga. Iyo nzoga yari agiye kurasa hey icyungu mwa kariya kabunda. 도민준 당 Ndetse rwose iyo nzoga bayiguriye Tony Songoyi mu izina rya Domini Jo kwa Ndayisaba. Umukobwa kuko nyine tuzi nka Tony Songoyi tayari kwa Ndayisaba arahari arategereje. 당신이 초대한 걸로 알고 Ubu tuvugana ari kwa Ndayisaba. 지금 거기 Atekereza ko wamutumiye kwa Ndayisaba. Kwa Ndayisaba akazi kaba ari kenshi, telefone ya Tony Songoyi umuseriveri arayitwara wo kwa Ndayisaba. Kandi rwose ni akagoryi k'Imana kemera muri make-up ntikazi n'ibibe yayanga, telefone barayitwaye. Kandi rwose ngo inzoga bakaguriye ntabwo ari Domini Joe wayiguze, kabukereye. Areba ku isaha ya mbere y'amapingu, abapolisi n'abanyamakuru bose baruzuye. 아마 지금쯤 천송이 Ubu tuvugana basanga inzoga imugeze imbere, dore ngiyi. 와인이 왔을 거야. Inzoga wayini imugeze imbere baramusukira, kandi sha murakazi du ntago yamuha inzoga buyoga uyara. 좋아하는 와인이 Niyo nzoga akunda cyane. 받자마자 마시지 않았을까? Ubu tuvugana ngenzi neza ko yamaze no kuyinywa kwa Ndayisaba. 그걸 마셨을 때 Ariko sinzi ngo biraza kugenda bite iyo nzoga nayinywa, twumve. 어떻겠어? Sinzi ngo harakurikiraho iki, ahita agafata ku gikuta afite umuvuduko sha abanyamakuru bareba amafoto y'ibingibi barabujijwe ni cya paka. 그만하세요. Domini Josigo Yusuku bivuze ngo wasanga uyu nguyu yaroze John Songoyi. 이럴 시간이 있어? Asa ufite umwanya wo kunyikarakasaho. 마실 테. Ubu wasanga inzoga yamaze gusuka we yayigotomeye. 19, uyu nawe yabyumvaga arahamagara, telefone bayibye kare. John Songoyi itaba telefone bayitwaye. 잘하는 거 있잖아. Hari ikintu njya numva ngo uzi cyane. 와. Ngaho burabura mu bantu tibura. 구하려면 Ndakeka 그 방법뿐 nibwo buryo bwonyine wamutabara ngo wabura imbere y'abantu nabo bazakurere 안 되나? cyangwa ntago wabura huzuye abantu kigoryi. 그러기엔 보는 눈이 너무 Hari abantu benshi bari kureba, urabura gute? Ishaka kumutamaza kiri no kumuseka, aragifata kinagira abanyamakuru afite utubaraga ariko nta kazingo baracyuzura gusa ngo John Songoyi agiye kurya uburozi, si ukuburya ni ukubunywa. Wa musore ahagarika igihemo gake, murabizi na gahunda ye, ndetse ubwo yanagiye baramubura. None se cyagiye he? Baramubura. Yararaha agiye he? Baramubura. Agiye he? Baramubura. Ese koko arabuze? Haburiye mu kanya mu myotsi mu mwuka koko muravuga bike ko ntabyo mbonye. Musubire inyuma paka, musubire inyuma. Mugabo arabuze, aba bose barumirwa harimo n'abasanzwe babizi. Ari he? Bamurebaga uyu nguyu aramutamaye. 천송이는 Domini Joe ntabwo ari bubashe gutabara Tony Songoyi kamuroze kano. Uyu yaraje aramwataka mwene nyina mukuru wacu. Abanyamakuru kampani yabo we wita ikiremwa muntu wenda kwita ngiye ko kwita we wiyita umuntu kiri kumuseka kigoryi gikuru cye. Sasa undebere kwa Ndayisaba mu karesitora hari uwaje yangiza ameza ya Ndayisaba, urebe yaje aparika ku meza mu karesitora aturutse mu gisenge. Mana nyagasani, aturutse he abantu? 먹었단 말이야. Aturutse hejuru muri plafond. Ni gute se yaturuka hejuru? Hari abatabibonye baza ko Tony Songo atazi n'imibereye yangaha. 말도 안 되는 소리 하지 마. Ntibishoboka filime iraha nyine aturutse mu gisenge hejuru mu mabati agwa kwa Ndayisaba mu karesitora, ntibishoboka, akaresitora arakangisha. Tony Songo ntabyo azi. 괜찮아? Meze neza niba ndebye neza akarahure yakanyweye. 근데 방금 어떻게 온 거야? Hasi ko kubundi uje gute nagaciye mu miryango? 사람들이 쳐다보잖아. Abantu bari kureba, ibirahure byose yabyejeje kandi ngo inzoga irimo kanyukumbi, abantu bari kureba. Uyarebye hano batinze, uyu yatinze. 나 몸이 좀 이상. Ukanumva wagira ngo mfite ikibazo, yanyweye uburozi mu nzoga. 19, burya ni Tony Songo yaraguye barajya bamubona, burya koko ni Tony Songo ye abantu murabazi baravuga. Yazanye kwa muganga, numbaze bahaje bati umukobwa uranga n'injabirizi, nta tension agira mu buzima, nta parike. DI 환자입니다. Rwose uyu murwayi ngo ni nyine ngo ni DI patient. Ijambo nyine DI ni impinamagambo, ngo ni drug intoxication, kuba nyine hari uburozi bwamwinjiye mu mubiri nyine. Drug ni D, I ni intoxication, uburozi bwamwinjiye mu mubiri. 커브 확장 준비해 주시고 Mutegure icyo bita ngo ni gastric lavage nyine, kumwoza nyine, baramwoza mu nda nyine, bakuremo uburozi, babyita gastric lavage, abaganga ubwo barabyumva. Gastric lavage 준비해 주세요. Gastric lavage ni ukuboza 안 계시니까 Ariko dogiteri ntawe uhari, tegereza isegonda ategereze, kandi umuntu agiye gupfa. 없다고 지금! Nta gihe dufite cyo gutegereza, nta gihe dufite cyo gutegereza. Karabasarana, atangira gufata ubukoresho, ibi byose wasanga nabizi, nyihanganira ibyo ntabwo wabikora, we ntabwo ukora ahangaha. Arabareba, abatega utubati tw'imiti n'ibikoresho kwa muganga, n'utw'imiti n'ibikoresho. Haje umuganga wa mugabo wurinde, nawe ahita amutega ibikoresho by'abaganga n'ibitanda by'abarwayi, abure n'ahaca. Abajya kumwitambika bose arabitega. Umugabo araha 19, abarwayi bose yababyukije, ye arabyutse abarwayi akoreye. 빨리 신고하세요. Urakora icyo, yahamagara abapolisi, heka mbahamagare baze bafunge umugabo, ngo ntumbaze ngo baramwoza mu nda koze kuru niba ahumeka. Hano hari semi ya sina habari rwose, ngo Cone Songoye yaburiye muri resitora kwa Ndayisaba, niyo makuru agezweho nyine. Gahanga habereye ishyano, ngo kwa Ndayisaba haburiye Cone Songoye, baramuzi aba barareba. Umva boma. 응급실로 가줘요. Tujye rwose ku bitaro bya Hanguka, menya ariho bamutwaye. Fere ya mbere, abapolisi bahuzuye kuri Hanguka, ibitaro nyine bya Bushinge, ngo ni Hanguka Hospital, bitaro bya Bushinge mu rya Nyirakijya habaye zagara. Hano hari janga, abanyamakuru ataramugeraho ku makaroni janga. 이분 저희 사무실에 가끔 오시던 Uyu si wa mugabo ukunda kuza kudusura ahangaha? Uyu ni umunyamategeko nyine, afite na ofisi k'abanyamategeko akorera, afite n'abakozi. Ati uyu si wa mugabo ujya uza kudusura hano? Ni inshuti ye, murebye rwose. Ati rwose si uyu mugabo waburanye na Tony Songoye bari kwa Ndayisaba mu karesitora, yaba ari indi yaramuzi. Uyu nguyu, uyu mugore tumuzi nka Miliyoni, ni mama wa Tony Songoye. Akoze ku muryango, umuhungu yari amuhitanye. Tuvuye kuri aba, Miliyoni na Yundi, umwana na nyina, omama. 예, 송이 아내 Hase Songo yari mu rugo, nta n'amakuru afite. 천송이 Mama Songo yari muri emergency nyine, hara nyine hihutirwa, emergency room nanone. 응급실 몇 번을 가는 거야 도대체? Hasi ko kuri wa mukobwa wanjye yagiye muri emergency room inshuro zingahe muri uyu mwaka? Nta nubwo abajije ngo yazize iki, tagiye kwa muganga byihutirwa kangahe? Reba inkweto bambaye, umukecuru bambaye, noneho yabakira inkweto, umukecuru yambara inkweto, umukecuru yambara aho nguyu ahari mafoto bayariye. Kandi rwose uyu nguyu film episode yatangiye yibaraguza ngo nta muntu ngo azakunda n'umutima wose ngo yemere kwiteza abantu nibyo ari gukora ahanga. Abantu bafotoye bacutse, ati ibintu cy'umwuka byaramwe kwa muganga. 도민주 Menya hatabona tuduhamije, yatabaye umuntu. 괜찮아. Umeze neza, kamutabaye. Ibyo abaganga bakora yari abizi, ariko amafoto bayariye. Nosura ntabwo ari manager wa Tony Songo, ntabwo ariko tumuzi, agombe kuba yakomeretse. Tony Songo yakomeretse. 사람 너무 많다. Hano rwose hari abantu benshi bari ahangaha. 너무 시끄러워. Rwose ari no gusakuza cyane. 사람 없는데. Tujye rwose ahantu hatari abantu, sibyo koko yi? 그렇죠. Reka tubikore bajye batari nta nubwo bagitega. Noneho inkuru ngo baci ngo baburiye kwa Ndayisaba, ngane kwa muganga ku bitaro bya Bushege, barabura, barongeye barabuze nanone. Imana nyagasani we, barabuze, baza gufotora ibitanda, mu misego ntabarimo, no muri matera ntabo. Ari aho baje ntibari hehe? Hahinze indabo gusa. Gasore shawe, menya kaje kure noneho 19. Hano hari indabo. Uyu mukobwa nyine ni cyamamurekazi, baramuzi, ngo yaburiye kwa Ndayisaba mu karesitora iyi. Ngo yamuzanye. 씨 Domini Josha, ni kwa hajya kumenya ngo ni Domini Josha gutyo nyine. 여기 어디야? Asanga turi ni he? Bahita ngo iki? Kumve ibari hehe? Ni akagoryi imbere n'inyuma, umusore yarushye. 왔네. Ati rwose aho tuje ni ahanyaho, nawe uraga mpangayitse. Ntabwo najyaga nyine kuri byo kuva nyine ahantu nyine akajya hano bagita guterapotinga. Ati ntabwo najyaga nterapotinga ngo ngere kure, hano baje kure. Niba ari hehe? Basanga ari i Kigali. None se turi hehe? 으로 가고 싶다며. Wavuze ngo ushaka ahantu hatari abantu, sibyo? 여기 Ahangaha rero 아무도 없. hano nta wundi muntu uhari. 너랑 Ni njye nawe gusa, sibyo? Njye nawe twenyine, vuga ni ukuri. 아무도 못 찾을 걸. Ahangaha nta muntu wahadusanga, wahatubona. Imvura se? 여기 혹시 Ko uno se ahangaha ni akagoryi? 도민준 씨네 별이야? Hano ni ku mubumbe w'iwanyu, akagoryi. 외계 Hano ni hanze y'isi. 아 그런데? Ku wundi mubumbe, ni akagoryi, arakareba. Ye arakemerera. 진짜? Koko ni ukuri twavuye mu isi. 진짜? Koko twavuye mu isi. 그렇다니까. Ni ukuri twahavuye, ibaze. Ntabwo bibaho. Mwabanwe ugatangira kumva nyine ukuntu ubutaka bwo yo ku yindi mubumbe bumera. Kanaka gutya tayari kabyemeye. Buriya rwose kugira ngo umuntu ave ku isi ajye ku wundi mubumbe, ariko se bimeze neza? 막 뜨고 안 그러네? Ntabwo ndi kuzerera mu kirere cyangwa iki? Ni akagoryi nyine kumva ngo umuntu avuye ku isi agiye ku kwezi, ngo agiye ku izo za Mars, za Jupiter. Ni ibintu rwose birenze, ntabwo ari uko bikorwa. 나 진짜 괜찮아. Koko koko utabeshye meze neza. 쉴 수 있고 Nahumeka. 눈도 안 뜨고. Nta nubwo ndi kureremba mu kirere. Ni akagoryi k'Imana. 괜찮아 너. Meze neza Domini Josha. 바보냐? Wakuriye ikigoryi he? 여기가 무슨 외계 행성이 Koko ni gute uyu nguyu waba ari undi mubumbe? 뭔 Waba uzi ukuntu ku wundi mubumbe aba ari kure? Kagoryi, waba uzi ukuntu haba ari kure? Karicara kari kazi ngo kavuye ku isi. 아니야. Hoya. 아니지 그럼. Koko nyine hoya hoya. 외계 행성이면 어쩔 건데? Ahubwo se nyine wasanga ari undi mubumbe byari kugenda bite? 뭘 어째? Hasi uratekereza iki? 가야지. Tukahatura nyine. 난 숨만 쉴 수 있으면 살 거야. Njyewe nahumeka 난 nahaba. 빠르고 Ahantu hose nzi kwiyakira ndiyadabuta. 이 정도 미모면 Kandi rwose ubwiza bwanjye 도민주 씨 별에 가서도 빠지지 않을걸? ntabwo rwose ku mubumbe w'iwanyu bazandusha ubwiza ngo wenda mbe nsuzuguritse. 않을걸 거기 Naho nzabaye icyamamare kaza akagurya ikarara. 하든 먹고 살 거야. Rwose n'ahangaha naho iwanyu nahaba ntikanahaza. 그럼 Ariko rero 여기 어딘데? ni nawo turi ni hejuru gafite ukuntu kavuga kagoryi sakaramukunze kombi karasakuje kuko ni hagari ngo bahari bonyine ahantu ni hagari karasara do. 만 있다고? Koko turi hano twenyine. 여기 우리 둘만 있다고? Turi hano twenyine koko. 경찰도 없고 Nta bapolisi, nta n'abanyamakuru barabazengereje, nta n'abantu, nta wundi muntu n'umwe uri aha. Dokasaze. 나 전성이다. Ni njye bita Tony Songoye ngo murebe ko mwamfata. Kagoryi bakundanye urusaza. 얘 외계인인데 Ni alien se? 얘도 잡아. Rwose muzane mumufate ko mwigenje. Kagoryi. 우리 둘이 Ahangaha 같이 있다. ahangaha rwose turi twenyine wumve ngo uri turi 둘이 여 wumve. 우리 둘이 Uri turi 같이 있다. hano turi kumwe agatoki ku kandi. 여기서 같이 살 거다. Tugiye kuzibanira hano wa babiri. 여기서 Twebwe 우리 둘만 twebwe babiri uri turi twenyine. 잘 먹고 잘 살. Tuziberaho neza twibereye ahangaha. Musore kamurebye ariko mwana. 도민준 씨도 해. Nawe bikoresha domino nawe sakuza sakuza sindumva gasakuza ngire teze. 해. 나 Nyine kora ibyo nkoze nawe sakuza uvuge ngo uri turi tuzabinaha neza akagorora umuhogo sinumva gasakuza twumve do. 잘 먹고 잘 살 거다! Tuzibera hano uri turi uwa babiri none wose murarenzaho iki do? Ni ubwa mbere kasakuza rukundo kumbi disi rwose nyine nta mwanya wo gutayi. 좋다. Mbega byiza we jota kikunda uyu muntu hano rwose ngo bahari bonyine aragakunda disi nuko abayobozi nazagasiga ku isi bigende bite se dufate ifoto ye? 무슨 Eke reka dufate ifoto. 또 있는데. Maze no koga mu maso. 그치? 좋아. Ntabwo se ufite telefone reka turebe menye yako ntayo kazanye bafate ifoto kekundiye umuntu 19. 어 나무 특이하다. Kiriya giti kiratangaje. 열리지. Bisanzwe 두 그룹 뿌리가 ni ibiti bibiri byakuze 나무처럼 자라. ariko rwose bihuza imizi yabyo bikura nk'aho ari igiti kimwe nyine ni ibiti bibiri byakundanye bihuza imizi bikuramo igiti kimwe gikomeye. 동백나무, Kiriya bacyita camellia. 저건 생달나무. Indi ni cinnamon yo mu Bayapani bibiri bitandukanye byakuranye. 같은 나무끼리도 아니고 좋. Noneho ibiti bibiri bitandukanye bidahuje ubwoko 아, ariko nyine ku bana biracyashoboka. 나 Mbigiriye ishyari bo byaranze. 죽을 때까지 같이 있는 거잖아. Ati rwose ngo bizagumana mpaka bishya bipfuye ibiti niba bizapfa simbizi bo byaranze nyine ibiti bidahuje ubwoko byaragumanye abantu bo biri kwanga bose si abantu. 우리 사진 찍을까? Dufate ifoto se 또 iyindi se 그만하지. ntako dusigeho. 있는 건 사진밖에 없어요. Erega amafoto niyo ajya asigara inyuma yonyine nyine umuntu arapfa agasigara amafoto ye najyaga nibaza impamvu muyakunda amafoto niyo asigara inyuma yonyine 19 aho bari ngo bahari bonyine uri turi. 지금쯤 난리 났겠다. Ati rwose ubu aho tuvuye ubu byacitse byayobye ni ukuri aho bavuye kwa Ndayisaba urabizi. 도민준 씨 별과 Nk'uko rwose igihe ku mubumbe w'iwanyu kiba kimeze, 여기 지구의 시간이 다르게 흘러가듯이 kitagenda nk'igihe cyangaha ku isi nyine, ntabwo bigenda kimwe iwabo n'aha ku isi. 여기서도 그런 걸로 하자. Tuvuga wenda ko ariko bimeze ahangaha rwose, ko ari nk'ahangaha no ku kirwa ahangaha. 온 국민의 미움을 받는 천사 Rwose ahangaha ntabwo ndi umuntu wanzwe nyine, ahangaha nyine ngo ahise nko ku kirwa nyine, ngo ntabwo ari we muntu wanzwe cyane, abantu bari baramwanze, nta nubwo uri alien. 안 되는 Uba ugomba kugenda wihisha ishyushyu uri we nyine, ahangaha bose barisanzuye uri we nta nicyo bikinamaze. 그러니까 여기 있는 Ahubwo bivuze ngo igihe turi ahangaha, 우리 바깥 세상 ibibera mu isi yo hanze tubitere umugongo. Niko abakundana babigenza nyine, iyi bagomba gutera isi umugongo abakundana. 도민준 씨 Domini Joshua. 그래. Yego. 전송이. John Songoyi barakundanye urudashoboka, ariko biragoye ko ati rwose ndagukunda. 당신이 이별해서 산다고 하면 Wenda numbwira ngo ugiye kuzaba kuri uyu mubumbe, karacyawita nyine umubumbe nyine bariho hano. 나도 이별해서 살 Nanjye rero ndahita nshaka kwiturira ahangaha tubane kuri uyu mubumbe, nta mubumbe uri aho no baracyari ku isi. 다른 별로 간다고 하면 Nkuko rwose nshaka ngo tujyane 나도 따라가서 k'uwo mubumbe wanyu, nyeri iwanyu waturutse, ngo tujyane, uramutse ugenda numva twajyana, tari kumwe ngo urebera ahangaha twahabana. Ati rwose nyine ijambo nyine muryumve. 사랑해. Nyine sarangaye ni ndagukunda mu kinyakura sarangaye. Ati rwose nuba ko ahangaha turi nanjye turahabana kimwe rwose nk'uko nifuza ko twajyana iwanyu aho ugiye kujya. Ati rwose ndagukunda. Byabo ntabwo bishoboka rwose, babivuga neza mu cyongereza. 예를 들어서 Ati rwose ndahangayitse ko 불안하지만 ushobora kuzabura rwose, akanya kose ukazabura, nkabona urabuze ukabura. 이렇게 함께 있는 시간을 Ariko rwose niba ntabasha iyaba nabasha kuba nahagarika igihe, 영원히 멈출 수만 있다 basi tukazigumanira ubuziraherezo. Karamukunze byo gupfa, mwarabyumvise. 팔고 싶지만 Ati rwose na roho yanjye nayigurisha kugira nkunde mbane nayo, baza urwo rukundo. 너무 힘들어서 Kuko rwose ngiye birangoye 가끔은 당 kuba numva ameze gutya, birangoye. Ati nigeze nifuza rimwe yaba ntarigeze mpura nawe, ibaze bijya bibaho nyine ugakunda umuntu ukabura icyo ukora, ukavuze ko utababura namumenye. Ati nigeze nifuza, nicuza impamvu twanahuye, njye nifuza ko nakabaye narahuye nawe. 해도 Ariko bya ntacyo bimara, kwicuza ntacyo bimarira umuntu. 시간을 되돌려도 Ati rwose niyo banasubiza igihe nyuma, 난 당신을 다시 만날 거고 Ati rwose niyo cyasubira inyuma nakongera nkishimura guhura nawe, ibaze kandi karicuza byukaga birarenze. 뚝딱거리면서 싸울 거고 Tukongera tukajya dutongana nk'uko twajyaga dutongana, arguments ni intonganya, arguments. 나한테 반했을 거고 Wakongera nawe ukankunda, byaba birarenze. 사랑할 거야. Rwose nanjye nakongera nkagukunda twongeye guhura, wenda nkazongera nkabyicuza rukundo byaba rwose ntabwo bizakunda. Sora asigaje hafi nk'ukwezi kwe nako kuragenda kurangira. Namubwira ati saba ntarebe gusa rirahari. 뭐야? Iki se? 내가 이렇게까지 Amagambo yose muri utuye ndirimbo uravuze ngo sawa. 끝이야? Uravuga sawa okay yonyine, ntajya avuga menshi. 창피함을 무릅쓰고 얘기를 했어. Rwose iyo umukobwa avuze amagambo yose ateye 어느 isoni, 정도 그럴듯한 답을 해. Basi bakansubije agasubizo k'intore, hahita akabamenya ko intore ari ugusomana. Yi iyo umukobwa wese ahurutuye amagambo yose asebeje nk'aya mvuze ngo ndagukunda, ngo ibiki n'ibiki, nzakwizirikaho, nzakugwa inyuma, twanajyana iwanyu, wakansubiza ukansubiza rwose nk'intore nawe rwose ni Desi nabyumvanye, Desi ambasaderi ngo nkwataka gitore. Yi do ku icyo kibumbano bari kuhamamariza, kumbe bamaze gusomanaho n'itegeko ahita arwaza umuntu, iyo basomanye arwaza umuntu. Dore ku kibumbe rwose do. Mana nyagasani, iyo asomanye umuntu ararwara, ni akazingo. Bageze ahangaha umusore arakajabuka, Tony Songoyi yabuze na Dominijo. 실시간 검색어 순위 Rwose ijambo kuri interineti banditse bashakisha cyane 1위부터 10위까지가 다 ni Tony Songoyi na Dominijo, kuri interineti bari kubandikaho abantu bose. 네, 저 인간 어쩐지 범상치 않다. Ati rwose nanjye uriya musore ntago natekereje, ati rwose najyaga ntekereza ko uriya musore adasanzwe. 생각을 했어. Andepi. 지금 그 기사에 묻혀서 그렇죠. Andi makuru rwose abantu bose bayakunze, ariko urabagirana. 상무가 한유라 씨 Rwose ngo ari DJ Cyungu wo muri SNDC. 사건 피의자로 긴급 체포돼서요. Rwose bamufunze kubera kuba ari we wishe Hanyura, kano rwose bakita Boma gakunda uri nuna wacu, nubwo bwose yakasiriwe nyine, ikirego cya Jay Cyungu kakigarutseho, tibamufungiye uko ari we wishe Hanyura. 우리 송이 누나 Kandi rwose byatumye rwose uwo tuzi nka Tony Songo nyine agaragara nabi, baranamwanga. Hanyura- Wumve uri Songo uri nuna. 긴급 체포돼서요. 우리 송이 누난 어떻게든 돌아오기만 하면 Uri Songoye nuna wacu 바로 재개할 azahita agaruka mu kanya gato koko. 난 억울하게 욕 먹었던 Abantu bazamugirira impuhwe, birumvikana baramubeshyeye. 거기다가 Ahubwo hejuru yabyo 그래서 none ibintu byabaye none. 관심이 장난이 아니에요. Rwose uyu munsi rwose habe byinshi rwose bitangaje umuntu yajya gutakazaho igihe. 소송인 줄 알고 Rwose abantu bari gutekereza ko 광고주들 tugikorana nawe, aba bari baramukatiye. 문의 전화도 여러 통. Ndetse rwose abaterankunga n'abatuzanira akazi ba sponsors bose bongeye kuduhamagara ngo baduhe amatangazo. Abaterankunga vuga ni ukuri Songoye. 우리 송이 누난 스캔들이라도 뭔가 클래스가 달라요. Ubu tuvugana rwose twabaroreye Songoye yagiye agira rwose twamushyize ku rundi rwego rwamuzamuye. 초능력자랑 연애라니 Ati rwose umusore bakundana afite ibibaraga bidasanzwe. 완전 신비로운 Nyagasani ni amayobera yigendera. 많이들 반응도 그래요. Niyo mpamvu rwose abantu bose uko abantu bose bari kubyumva. 우리 송이. None 너 지금 어디 있는 거니? None se uri Songoye wanjye, uri na Songoye amwise Songoye wanjye ari hehe? 예. 어? Yarumirwa mwese. 그래도 송이 촬영장에서 자기 스태프들도 없이 그거 Rwose ubwo numvise ngo yagiye gufata filime kuri kaseti nta bakozi bamupangiye. 고생했다는 얘기 Narabaye bari baramukatiye, abantu murabazi. 나라도 나서야 Rwose byarambabaje kumva ko nta bakozi bamuhaye kuri seti, barumirwa. Naramuka agarutse 해봐야겠네. leta amubwira ko leta amuhamagara amubwire ande. 판에서 Hano hari rwose wumiye uwo tuzi nka Jean. 믿을 수 없는 사건이 벌어졌습니다. Ati rwose akantu kadasanzwe kabaye hagati hose muri Seoul, ni umurwa mukuru wa Korea y'Amajyepfo, 배우 Seoul. 천송이 씨의 매니저였던 Manager wa Tony Songoyi uwo bita Mr Dominijo 씨가 천송이 씨와 함께 rwose na Tony Songoyi babuze mu karesitora kwa Ndayisaba, babuze inkuru abeka imomo. 앞에서 두 사람이 연기처럼 Rwose imbaga nyamwinshi rwose yiboneye ukuntu babuze 사라지는 모습을 baburira mu mwuka mu kanya gato, baburira mu myotsi rwose no kwa muganga abantu benshi barebaga. 각종 인터넷 사이트들과 Rwose abatangabuhamya bose bari kubutanga kuri internet rwose bwuzuye, nawe utari kuvuga ko yabibonesheje amaso ye. 마법사 설정 Rwose ngo hari amagambo ari kuvuga ko basanga uwo musore rero ngo niba atari umurozi ni alien igenda yari kumva. Abanyamakuru murabazi. 이런 상황에 대해 과학계에선 Ndetse rwose community cyangwa se umuryango w'abanyabwenge bwanga n'abanyasiyansi bose 있을 수 bavuze ko ibyakoze bidashoboka. 사실을 일축하고 있습니다. Ndetse rwose icyo kibazo bari kugikoraho iperereza. Muganga arabikajanga ntabwo ari muganga, ni janga si muganga. 이제 만족하십니까? Noneho basura anyuzwe n'ibyo bakoze, birakunyuze, jya mubuza akanga. 가세요. Urishimye hembukana uwo kwishima hembukayo. Hano ku ruhande hano hari aho biyiziye babiri do kuri cya kirwa, niba ari icyandi mukobwa yakunze umusore sasa umuntu bakisetsa wabyutse ryari? 아까 Mu kanya rukundo. 피곤하면 더 자. Komeza uryame niba unaniwe nkuya do. 열 좀 내렸네. Umuriro wawe ndumva wagabanutse. 그래도 처음보다 많이 나아진 것 같아. Ariko rwose ndabona byagenze neza kurusha ubwa mbere basomanye karahwera. 적응이 되는가? Wasanga uri kugenda wiyakira umenyera cyo gusomana ho bari ni bonyine. 우리 사진 찍을까? Dufate ifoto indi koko nanone amafoto yabiciye. 어? Ntabwo ushonje? 오빠. Ndashonje. Baje guporeza amakaroni. Mureke rwose mbabwire impamvu nyine ngo nta mushubana n'umukiga n'ibisabisabirana. Buriya rwose umuntu urya neza Imana ijya imuha umugisha, n'umuntu urya ukagira ngo ari gufura. Wumva umugabo hano, uwo ni umugabo uri guhorobya amakaroni. Ibi bintu ni bibi cyane, mujye mubikora mubyirinda. Wumve uwo ni umugabo rwose, wumva umugore hakurya. Do, nyine abantu babana rwose mujye mureke iyi. Uwo ni umugabo, uwo ni umugabo, uwo ni umugore. Mujye mureka nyine ibisabisabirane. Uri umugore wanjye urya gutya agatanya nayigusabira pe, icyo twagipfa ugasubira kwa mama wawe urya gutya. 근데 도민준 씨, Ariko hagati aho Dominijo, 우리 애기는 몇 명이나? urushaka abana bangahe? Biramukora uvuze abana he? 아니, Urabizi 학생을 데리고 살 dutangire gupanga. 몇 명이 좋아? 응? Ushaka abana bangahe bangahe? 일곱? Barindwi se? 일곱? Barindwi. 일곱은 너무 많지 않아? Se barindwi si benshi bwana? Burindwi. 옛날엔 다들 그랬어. Nuko byari bimeze mu minsi ya kera. 일곱 여덟은 보통이고 Bagiraga rwose barindwi cyangwa umunani. Oh, yari- Yari yo mwayene barindwi umunani cyangwa barindwi bari mwayene. 이렇게 낳는 집도 흔했다고. Hari imiryango yagiraga 12 kera. 그럼 딸, None 넷, 아들, abakobwa bane n'abahungu batatu. 딸 일곱. Abakobwa barindwi. 딸만 일곱이야? Abakobwa barindwi se baba bamaze iki? 산 말이야. Njye rwose nkunda abakobwa. 순한 자식들은 Abahungu barasakuza. 그래. Sawa. 구해볼게. Nzabitekerezaho, wagira ngo ni ibinazagura mu isoko. 근데 그게 내 맘대로 되는 게 아니란 말이지. Ariko ntabwo umuntu ntacyo yabikoraho, ni Imana ibigena. 아들이 중간에 나오면 어떡해? Ngo rero twazagira umuhungu uza hagati y'abakobwa barindwi byagenda bite? 할 수 없지 뭐. Ubwo nyine nta kintu umuntu yazakora. 다음은 키워야지. Nawe tuzamurera mu bandi. 네, 애 ariko 일곱이나 키우려면 지금 사는 데는 안 되겠다. hari ahantu dutuye ko ari hato ku bana barindwi. Araba ko batazimuka. 아무래도 Nanjye ndakeka ari hatoya. 서울 근교나 시골 Buriya rwose ari amakaritsiye ari hirya y'umujyi cyangwa mu cyaro. 같은데 Inzu rwose yaba nziza kurusha apartment zo mu mujyi hari ababa. 마당 있는지. Ifite n'imbuga y'inyuma. 우리 이모가 평택 사시거든. Rwose tantine wanjye babita ngo muri byongo taka. 정원 있는. Afiteyo na ka jardin garden. 돈이 엄청 많이 간다. Rwose ngo jardin imuha akazi kenshi. 그건 그러겠지. Rwose itanga akazi kenshi kurusha akazi umuntu yakoze muri apartment zo mu mujyi mu cyaro. 우리 강아지도 몇 마리 키울까? Ahubwo se tuzorore n'imbwa ngo arazikunda imbwa. 왜? Iki se kunda imbwa? 아니. 나도 마당 있는. Ntacyo, nanjye nshaka nyine imbuga yo mu gikari inyuma, nanjye nkunda imbwa koko ntiwumva bisa birasabirana. 현준 씨 Ariko 나한테 뭐 할 말 같은 거? kubura nta kintu wakabaye umbwira ufite. Kobwa niba utereta. 아니 좀 치사한 말이긴 한데 Wenda kubivuga wakumva bisuzuguritse, ariko 자기 마음을 직접 얘기한 적이 없. Ntabwo urambwira uko wiyumva turebana, nturambwira sentiments za 좋아한 nko kumbwira ngo ndakwishimira do. 아니 뭐 사랑한달지? Cyangwa se ngo ndagukunda koko ntabyo arakabwira. 라면이나 먹어. Banza urya amakaroni yawe, ubwo se uvuze ngo iki? 난 꽤 여러 번 한 것 같은데 아, Nabivuze kenshi harimo na mukanya. Hey, gahura akabimubwira. Eh? 어? Eh? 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 Bose barya kimwe kamufotora do. 라면 먹는 모습이 섹시해서. Rwose urya amakaroni yawe uba uri sexy. 별 하루 종일 자. Kwirirwa ufotora umunsi wose. Hano ku ruhande kumbi Jake ngo bamutayemo. Hey! Yigize akaraha kajyayo bamuzanira umwavoka we. 아 긴급 체포라면서? Bavuze ngo ni uko mufata. 그럼 영장 실질 심사에서 Mujye wese mujye guhangana n'izo mpapuro zimufata muzirwanye, papa wa Jay Cyungu. 영장 발부되지 않도록. Rwose mubuze n'izo mpapuro muzirwanye ntizisohoke zijya kumufata nyine zimufunga nyine bazibuze gusohoka ubwo afite ari kubisaba. 막아보란 말이. Papa wa Jay Cyungu. 아 이건 어메디죠. Bigaragara bamuteze umutego yizera umuhungu we ni ikirara. 그리고 저 Kandi noneho 기자들 막아. muhagarike n'abo banyamakuru. 지금 당장 쓰고 있는 기사 내려놓지 않으면 Ibyo kutwandikwa batabyihorera 우리 회사 광고 ni amatangazo tuzabongera haje hey Cyungu afite urucupa mu ntoki n'ururahure. 소설에도 막아야 돼. Abanyamakuru rwose babuze kugira ibyo batwandika mukore ibishoboka byose. 뒤를 이을 저 후계자 아닌가? Jay Cyungu niwe uzanzungura. 내 상대. Ntabwo rwose mwatuma ibyo bijya hanze. Haje umuhungu we bucura niwe watanze mukuru we unusa murebe. 야 이런다고. Urakeka 네 형자리 네가 차지할 수. nukora ibi wakoze uzafata umwanya wa mwene nyoko kibazo. 형은 큰일을 Mwene 할 nyoko 사람이. yageze kuri byinshi. 작은 흥결 정도. Urakoresha rwose ikosa ry'umunota umwe ukarikoresha kugira ngo umuture hasi umuhirike ngo ni ikosa ry'umunota umwe. Wowe urakeka urinde? 네 형을 네가 모함을 해도 Niyo wabeshyera mwene nyoko 형 몫은 ukamubeshyera 너한테 털끝 하나 안 가. Ibyo rwose nta na kimwe uzabona ku bye, ntacyo uzabona. Uyu ati rwose 아무것도 필요 없. nanjye ntacyo mbakeneye, ntacyo nkeneye saba muhabya. 저는 지금 Ndagusaba 아버지가 we ntuzayishyire icyaha cye. 죄를 덮지 말라고 말. Reka guhishyira icyaha yakoze. 형은 그동안 너무 많은 죄를 지었어요. Yakoze byinshi ntabyo atakoze. 송이를 죽이려고 했고요. Uyu munsi yashatse kwica Songwe, ibyo ntabwo bishoboka. 부족해서 Yahomba iki se 그렇게 가진 게 ko 막. afite byinshi yagezeho? 왜 그런지 Kuki yabikora ajya kwica John Songoye? Pfundura urucupa rw'inzoga abanza asukira se. 오늘 Iyi ni inzoga 형이 송이에게 먹이라. yaragiye kunywesha John Songoye saraha. 형이 송이는 Kubwo mwaka ubw'amahirwe 사랑을 다 먹지 않았고요. inzoga nyine ntabwo yanyweye nyinshi ngo ibe nyine iyo yanyweye nyine ntabwo yabaye nyinshi ngo ibyare uburozi. Bamutabaye nanjye reka nyinywe kandi yari irimo uburozi njye reka nyinywe. 제가 이걸 다 마시면 Kano karahure ninkamara 그땐 믿어주세요. wenda urajya wanyizera arahita amugwa imbere. 지재경은 Jay Cyungu 자기 목적에 따라 yagiye kwica umuntu ku nyungu ze ntabwo azuyaza. 괴물입니다. Ni inyamaswa arabwira se ati umwana wawe mukuru wanjye ni inyamaswa. Fata ikirahure sarakiba mwakara yimena inzoga irimo uburozi mwabibonye uyu yayizanye. 형이 천성이라 나야 돼. Niba mukuru we yashatse guhemukira Tony Songo ye yabishatse aramwemera basi. 그럴 만한 이유가 있어. Ubwo yari afite impamvu nzima yumvikana, ngaho nawe 그런 yibaza. 짓을 했을까? Menya hari ikintu Tony Songo ye yakoze. 이유 없이 Koko ni gute? 아니 다 우리 제 Ntago yabikora adafite impamvu nzima, aramwemera. Bamwumvishije rwose ya majwi wundi bitaga Hane Cyungu yitabye Imana rwose, yari imfura y'umusaza, asaba avuga ati rwose mwene mama Jay Cyungu mbabarira ndohorera. 그럴 사람이야. Ntago yabikora nta mpamvu nzima yari afite. Ati rwose mukuru wanjye mbabarira. 소린지 Iryo jwi urarimenye ry'umuhungu we w'imfura wishwe. Ati iryo jwi urarimenye. 가시겠어요 아버지? Iryo jwi ntabwo yariyoberwa, amajwi ari ku ikaramu avuga ati 무슨 수작을 none urakora ibiki none hasha uyaca bugufi. Se ntabwo yemera nyine ko Jay Cyungu ari umunyamakosa. 죄송합니다 아버지. Rwose papa umbabarire twumve. 취하는 건 아니고 Nirega ntabwo basinze, ayo ni amagambo rwose Jay Cyungu yabwiye Hani Cyungu bitabye Imana, ati ntabwo basinze. 마비가 오는 걸 거야. Iyo ngiyo ni paralysie niko bayita, niko ajya bica ngwiki yarabyumva. 힘이 없어져서 Mu kanya rwose ibirenge n'ibiganza bye biraza gutitira bijyemo ibinya. 제대로 걷기가 어려워. No kugenda bijye bikunanira, musaza ari kubyumva. Uraza guhumeka insigane 결국 n'ururimi rwawe ruze gufatwa n'ibinya, nawe uraza gusinzira. 너 지금 무슨 소리 하는 거야? Hakura avuga cyane Cyungu wapfuye. 한가운데서 발견돼. Baragusanga rwose mu mihanda miremire, mu muhanda rwagati. 전으로 사망한 게 되겠지. Urupfu rwawe rumeze nk'aho rwose wapfuye mu mpanuka uri gutwara wasinze Jay Cyungu. 하는 생각을 하고 있었어. Ati rwose najyaga nifuza ko utigeze utakabe waranabayeho isi ari kubyumva. 거렸거든. We waranyitambikaga mu nzira yanjye. 나 늦게 태어났던 이유. Aho ngo navutse ngukurikiye. 나에게 어떤 Papa nta mahirwe yigeze ampa. Umusaza najyaga yemera ko Jay Cyungu ari ibandi, niwe wishe imfura ye. Umusaza byaranamurenze rwose. Jay Cyungu ntabarambabarira ubu ngubu umusaza ntabyo yari azi. Hey Cyungu ni ikibazo. 죄송합니다 아버지. Ati rwose papa nanjye umbabarire. 죄송합니다. Rwose papa nanjye umbabarire. Musaza byaramurenze ngo ntumbaze iby'uno muryango ndi twabonye ko afunze Jay Cyungu. Bano batashye mu rugo rwose, ongera umuhamagare mushiki wawe na papa wabo yaziyemo mugabo we nimero uhamagara 그러니까 telefone bayifunze. 이게 Miliyoni 무슨 일이야? rwose kuko n'ibiki biri kuba? 우리 송이 데리고 도대체 어디? Koko yagiye he nawe uri songo ni iwanjye? 이 망할 도. Ramushezwe ni domine manager mama humura. 걱정. Kuko ni gute ntabura guhangayika? 형. Domine jo 누나 위험하게 만들 사람 ntago yamushyira mu bibazo. 동이 엄마 Ahubwo ni ukuri 나봤는데 좋은 nanjye twarahuye rwose nabonye umugabo muzima. 우리 송이를 데리고 사라져. None se ko cyaburanye na songo ye kuki badahamagara baburanye? 안 봤어? Se ntabwo mwarebye amakuru? 누나 위세척해서 살려준 거 Rwose yamutaba kuki bita ngo ni gastric ravedine yamwogeje mu mara, ntabyo twabonye ariko babikoze. 우리 민준이 형이라잖아. Ubwo yari agiye gupfa yanyweye uburozi. 그러니까 할 수 없이 피한 거야. Rwose bacitse kuko abantu baza babazenguruka bahunze. 지가 뭔데? None se yibonyemo iki? Yibonyemo 의사야? ni muganga cyangwa iki? 좋아하는 남자야. Ni uwo mugabo songo yakunda. 별일 없이 무사히 돌아올 거라고 믿고 Rwose twemere ko baza kugaruka amahoro mu rugo batekanye, tunabategereze mukecuru. 알아 내가 지금. Rwose ibi ntabwo nabyemera. Miyo niba yibutse iki arebye aha mugabo we 당신 옷이 hasi. 그거 한 벌밖에요. Iyo myenda niyo ugira yonyine ayihora amata, imyenda ugira niyo gusa, mutera isoni ubuzima bwaranze kicyumva cyangwa se ibyo ntibyo si ikibazo by'imyenda n'abirasi. Hano ku ruhande hari abahari ku kirwa. 살았다던 별 어디야? Nose inyenyeri waturutseho iri hehe mu kirere? 여기서 어떻게 보여? Uranga ntayo wabona. 여기서 보이지도 않아? Ahangaha ntayo twabona. 그럼 어디 가야 볼 수 있는? Gusa kugira umuntu ayibone yajya hehe? 왜? Nyine kugira umuntu ayibone yajya he ngo ayibone? Kubera iki usubaza? 그냥 amatsiko nyine 알아서. ndagira mbimenye nta kindi. 가 북쪽. Ni mu majyepfo, ni mu majyaruguru. 저기야? Reba hariya cyangwa hariya. 아니 저기야? Cyangwa iriya kagoryi do birariye ku kirwa tuzaza 19 babiri nijoro. 안 추워? Hasi ubwo ntabwo ukonje? 따뜻해. Hano harashyushye bacanye akariro. 도민준 씨, Domini Josha. 응. Mhm. 우리 매년 여름마다 여기 오자. Tujye tuzanga buri zuba ryose bazaha buri sama. 그러자. Eh, niba azaba ari inaha simbizi. 우리 애들 7명이랑 N'abana bacu 7 강아지 다섯. n'imbwa zacu 5, imbwa zizaba ari 5 n'abana 7. 더 나중 Nyuma yaho tuze n'abuzukuru ngaho ibaze. 어디 해외 멀리 나갈 거 있어? Ubundi gusohoka igihugu bimaze iki? Tujye twiyizira ahangaha. 그러자. Eh, ntari bito. Ntibazaba bahari. 대가족이네. Tugiye kuzagira umuryango mugari. 먹여 살리려면 우리 Turajya dukora ngo tugaburire abana, dukore cyane. 도민준 씨는 강의 몇 학기 Turajya ujya kwigisha andi mashuri menshi, ni umwarimu. 조연이든 단역이든 Nanjye rwose njye nkina muri filime, naba ari njye mukinnyi uyoboye cyangwa ngiye gushyigikira abandi mbari inyuma, nta gucagura akazi, barera umuryango. 그래야지. Esaba koko. 그러자. Reka ibyo ngibyo tuzabikore, ni isezerano. 그래. Karemera. 약속해. Ni isezerano, reba ko atazava inaha. 19, kobwa arabizi. 나 노래 불러줘. Ngo ndirimbire. 한 번도 불러준 적 없잖아. Ntabwo wigeze undirimbira. 무슨 노래? Gusa indirimbo ndirimbo iyihe? 내가 앞으로 Indirimbo 민준 하면 떠올릴 노래. irajya ikunyibutsa. 준 씨도 Indirimbo 천송이 하면 떠올릴 노래. nawe rwose urajya utuma unyibuka ko bayindirimbiye. 뭐 우리가 오래 Indirimbo 오래 tuzibuka ibihe n'ibihe, ure ure ure. 그런 거. Indirimbo tuzibuka ibihe n'ibihe, ure ure. Bararukundanye rudashoboka, inzozi. Twumve indirimbo y'imyaka 400. Nataririmba Yesu azabazana, Imana irarura n'abari kure bose. Twumve indirimbo. 별이 Ati rwose uyu munsi 유난히도 밝은 inyenyeri ziri kurabagirana cyane. 오늘 Akaririmbo. 이 시간이 가면 Rwose igihe kimaze gutambuka, gishize igihe. 그대 떠난다는 Nyagasani, rwose amagambo yavuga ko uzagenda, 나를 ayo magambo yo kuzagenda 슬프게 하는 ari kuntera agahinda, soro ni agahinda. 이 밤 다 Iri joro niritambuka, iri joro 아, Nyagasani ati nyagasani n'iminsi ihiye, wumve. 아, Reka nawe, n'iminsi 행복했던 시 nyine happy days, ati n'iminsi y'ibyishimo igatambuka nk'iri joro. 아, Eh. 행복했던 시 Nyine hembuke ni ukwishima, ati iminsi y'ibyishimo igatambuka. 많은 우리들의 약속 Ati amasezerano yacu menshi 자꾸 Ati ayo byo byose 귓가를 스쳐 byose biri kunsonora inzogera mu matwi. 나를 Ati biri kumpa we 슬프게 하네 agahinda we, unumiwe. 그대 Ariko 잘못 아니에요 ikosa si iryawe, mukundwa. 지 Ati ndumva narira. 울고 싶어져요 Ndumva narira. 나는 Ati nagiraga inzozi z'ubururu. 나도 바라 Mana we. 꿈을 꾸고 있었어요 Ati nagiraga inzozi z'ubururu, blue dream sayo. Mfite akajwi, umusore utazakuririmbira bakubishye, utazanyiyenzaho, ariko ni ku muntuza, urakoze ku muntuza no gushimira. Niba indirimbo akayikuye he, mujya mubana n'abantu mutabazi. Karahaguruka nta ni akazingo, gaca bugufi, gatera ividisi kataza katabikoze, kabibonye ahenshi. 천송이 Titroni songo yi. 네가 듣고 싶어하는 말들 Nubwo wenda navuga amagambo uba ushaka kumva ngo ndagukunda, ndakwishimira. 이른 미래에 Ati rwose ni ukuri. 내가 함께하고 싶은 건 사실 Ati rwose nifuza kuzaba igice kigize ahazaza uba uri kurota. Ndabyifuza nyine nkazaba uzaba uri mu hazaza hawe, ariko ndagukunda, ndakwemera, ntabyo navuga. Impeta agaporoporeje ku kirwa, ariko ni nko kumuha ikintu yamutumye mu isoko, abandi barazibambika. Niba natwe tuzagira abo tukabikora, niba ari kwa kundi uba usanga rwose twarahebeye urwaje. Ngakira rwose, yinyambike, yinshyiriremo ni impeta, hi mushyiriremo impeta. Gusa ashaka yaramukunze n'umusore ngo nuko yanagakunze birenze uko kabitekereza. 19. Kariya kari mu nguni kaba kikwatuye ni ka Tony Songo ikara rikoze nizina ngakariya menya kanacanga. 나 이런 유치한 프로포즈 Rwose nahoraga nifuza umuntu 꼭 받아보고 싶었는데 ngo amporopoze gutya yampfukamye, ntabyo nakora. 이렇게 유치한 Nanjye ntabwo najyaga ntekereza ko 하게 될 줄 몰라. nanjye naporopoza umuntu wajyaga yikarakasa ngo nta muntu azakunda n'umutima wese ngo watuma ahara byose, kandi yaje kuboneka. Nk'abantu umuntu uzagutegura urukundo mu minsi ntabwo wabicika. 하게 행복하다. Ati rwose uyu munsi ndishimye, hemboka da hemboka ni ukwishima. Maze kwishima nyine ukarira, umusore uguye impeta agapfukama atakubwira ngo ndagukunda. Ih, 도민주 Ndomene Joshua. 왜? Yego. 천송이. Yego, Tony Songoyi mu mazina kaba karize buri kanya gahora karira. 내가 사랑하는 Ati Domini Joe we nkunda iyi, ati Domini Joe we nkunda iki se mbwira. 우리 이제 꿈에서 깰 시간이야. Ati rwose ni igihe cyacu cyageze ngo tubyuke tuve mu nzozi turimo, turagomba kuzataha. Ati tubyuke tuve muri izi nzozi. 날 위해서 We rwose uzagenda ugira ahantu uba ku bwanjye. 어딘가에 존 Rwose uzagenda ushaka ahantu uba uhari ku bwanjye. 날 위해서 Kuri njyewe basi ku bwanjye. 죽지 말고 Uzirinda gupfa rwose, ntuzapfe, uzashaka ahantu uzajya kwibera ku bwanjye karashize. 어딘가에 존재해줘. Rwose ugenda ugira ahantu uba, ugira ahantu uzajya ubarizwa umuntu yakubariza, sibyo? 그러니까 내 말은 Icyo ngenda kuvuga ni kaba karize. 가. We genda nyine kani genda kani genda. 당신이 있었던 곳으로. Rwose ugenda usubira iyo waturutse, kamuhaye uruhushya. Ibyo yarakabeshye, reka nawe nyine kazi ko natinda intanga rwose azabigenderamo. Iyi ni episode ya 19, turebe 20, turareba 20, tureba na rimwe niyo finale ngo mbabwira n'izindi kuko nyine narabaziye. Warrior Scratch Mountain mane bandebera icyoroshye magambo bamubwiye agapinga yahuye nayo bari bamubwiye. 오늘 말씀 잘 나눴습니다. Rwose wakoze ku makuru mpamwe bitaga Hojuni wa kera mweretse ko n'amaji zibaho. 경험이 될 것입니다. Rwose ibi ntabwo nzabasha kubyibagirwa. 쓰는 데 있어서도 Rwose igihe nagize cyari ingenzi. 아니었습니다. Rwose ubwo ndi kwandika agatabo kanjye. 다행입니다. Ibyo uvuze nanjye kubyumva birambohoye hani kera yamubwiye amagambo uno mugabo. 떠나기 전 Hasi 한 말씀 드려도 mbere yuko ngenda ngira ikintu nkwibwirira. 지지요. Ngo komeza avuga rwose vuga vuga. 예전 자는 아니지만 Wenda njye ntabasha kubona ahazaza, nemera ko 이곳을 떠나기 전에 mbere yuko uva ku isi uzahura n'umugore 완료 uzakunda n'umutima wose nyine byaranabaye. 그리하여 Kandi rwose 그 여인을 ibintu byose uzabijugunya 가진 뭐 ubijugunye ku bw'uwo mugore bamuteze iminsi mu rukundo n'abagore. 연유로 그런 말 Ayo magambo se utewe kuyavugwa n'iki? Ati urukundo 당연한 감정은 rujya ruba urugome rukamera nk'ururi guhemuka mischievous, kandi rwose buri gihe umuntu 꼼짝달싹 못할 utizera mu rukundo rwose rutuma umuntu rwose yumva nyine utizera mu rukundo, umuntu utemerera utizera urukundo nyine akumva arakomeye cyane. Urukundo rurabikora kandi rwaba n'urugome rugahemuka rugakora ibintu utabizi mischievous. Baramuteze iminsi byaranabaye. 19 ndabakunda cyane, Imana ijye bandebera icyoroshye, banyita Warrior Garushurusi.